Ziriya nkoko ukajya uva ku ishuri ukamenya niba zariye cyangwa niba zitari zarya. Nanjye igihe ndi hano nzajya nzitaho, tugomba kujya dufashanya. Naho ubundi nyoko we yabaye umusazi, asigaye arara mu nzoga, asigaye arara aho abonye. Mbese niyo bavuze indaya y'umujyi, ni niyo ndaya ya mbere muri uyu mujyi. Ariko papa rimwe yazamunyeretseho nkamureba. Umukozi iki? Uzaba umurebamo ibiki? Yagutaye atakureba? Uzi yaragutaye he? Ibaze umuntu w'umubyeyi wakonkeje, nakomenya atarigeze anakonze, akajya kujugunya muri ruhurura. Eh? Nyoko ni igisimba, ni intare, urumva? Nyoko ni umuntu udatekereza, ni umuntu w'igihwerahwera kiri aho ngaho. Sinzi urwego nanamushyiramo. Umpamagaye ubundi ko nyiramye kugera hano, ubundi umpamagaye, umpamagara umbaze. Ariko ujye umenya ko hano ari iwanyu. Mbese wahanyirukanye utareba ko ari iwacu? Kubera ubugegera bwawe, izi ngegera, mbese nuba ushaka kumva siko. Igihe cyose Ngaho mbwira. tujye duhora duhangana. Mbwira basi, mbwira nigendere, dore nsize n'umugore wenyine. Usize umugore wenyine? Kandi igihe cyo kubyara kirageze. Simubwiye no kwibaruka. Tugiye kwibaruka nyine. Ahubwo papa nzamwita irihe zina? Umwana wanjye nzamwita irihe zina? Cyangwa izina namwita nkaribura? Ariko ibyo uri gukora byose, uzi ko ari mushiki wawe? Papa wanyweye none kugira ngo mwange ubone uko umuhuhura, utangiye kumva ko ari mushiki wanjye, kugira mbese ajya hariya Ariko wifuje ubone uko kumenya. umufatisha. Ni ukwifuje kumumenya. Wambwiye ko mama ari indaya mu muhanda, arara muri ruhurura. None wafashe imico ya nyoko. Umva nkubwire, uriya mwana cyangwa uriya mugore muri kumwe simukeneye. Niyo mpamvu uri kumwita mushiki wanjye? Ni mushiki wawe, nyoko yababyaye muri impanga. Icyo kintu kishyira mu mutwe wawe, ucyumve Aho papa, kandi ukimenye. Na n'ubu ndacyakubaza, wanyweye iki kiri gutuma ufata ibintu Urabona ukabifata iyo uko nshaje, urabona nubwo nshaje, ntabwo nshaje n'ubwenge ntabwo bwari bwasaza, urumva? Ubwenge bwanjye buracyabana, urumva? Uriya ni mushiki Mama wawe. yabyaye impanga. Uriya ni mushiki wawe. Niba munatwite, ese ubundi niba unatwite uwo mwana? Mwana wawe, si ukuntu ngukunda, nawe urankunda mwana wanjye. Rero wumve nkagukunda cyane cyane cyane, ubyumve ko ngukunda. Kandi mwana wanjye, dore ngubu umaze gukura, sibyo? Umaze gukura, uzambabarire, sibyo? Erega ntabwo wavutse wenyine, urabizi neza ko utavutse wenyine. Nshaka rero kubikubwira, urabona amaze gusaza, amaze gukura, kandi dore nawe umaze gukura. Urumva, burya mwavutse muri babiri, wavukanye n'undi muhungu, mukuru w'umukobwa nawe ari umuhungu, babyara muri abana babiri b'impanga. None rero mwana wanjye, umbabarire, ni imbabazi nkusabye. Dore umaze gukura, sibyo? Uzihangane ushake musaza wawe, uzamushakishe. Baramunyibye ndamubura agiye kuvoma, muri kuntesha umutwe icyo gihe mwari mukiri batoya. Mwana wanjye, uzambabarire ushake musaza wawe kuzamubona, sibyo? Sibyo mwana wawe? Urabinyemereye? Ngiye kuzanira agapisheri, ngiye kuzanira agake akabombo. Mwana wawe, urakoze, uzihangane umushake umusaza wawe muvukana, mwavutse muri impanga. Papa, mbari kabiri wasohotse hano, rimwe kabiri wasohotse hano, nkakubahuka. Hano uri iwanjye, ntabwo uri iwawe, wanyirukanye iwawe. Sohoka hano, sohoka! Ntabwo uri kunyumva? Nta mutima arwaye, ndiswe narakubyaye we, kujya unzamura izuru we, urumva ushenze we? Ngaho basi sohoka. Ariko ubundi Ibyubahiro yageze hano byawe. Yageze hano gute? Birakureba. Ubana n'inshinzi nk'iyi, uzi ibyo yankoreye? Papa, birangire, mbare kabiri basohotse hano. Birangire. Aho uri ni iwanjye, ntabwo ndiho. Birangire. We unacheza na yeye, itakuita shemeki.